Abatuye mu mudugudu wa Mitsimbi akagari ka Mubuga umurenge wa Muhororo akarere ka Ngororero nibo basenyewe n'imvura yaguye muri aka gace mu cyumweru gishize igateza n'inkango yabatwariye imyaka. Iyo mvura nyinshi yahaguye bavuga ko yatwaye amasambu yabo bari barahinzemo imyaka yiganjemo amateke, imyumbati n'ibijumba ndetse n'indi myaka myinshi yahangirikiye. Ibibazo twahuye nabyo ni byiza by'imvura, ni imvura yo muri urushyana. Ariko hanini bitewe n'amazi yagiye amanuka ku mazu yo ku midugudu ari hejuru mu gahinga. Ni ukuvuga ngo iyo mirima yari irimo amateke, yari irimo imyumbati, harimo ibijumba, ibyo byose byaragiye. Hari n'abandi benshi twadikanyije, twese twagendesheje gutyo byaturutse iruhande. Abayobozi barabibona ariko nta kundi byagenda, ariko nabo barabibona barabizi. Ikibazo dufite ni iby'ibyiza by'imvura twahuye nabyo. Imirima kiragenda, imyaka iragenda. Nari mfite umurima w'amateke n'imyumbati, yari imirima ibiri yose yaragiye ishirira muri gasumo. Nicyo gituma dutaka tukavuga ngo twabuze ubuvugizi, turagira ngo namwe mugiye mutuvuganira twumve gahunda ukuntu ishobora kugenda. Yaguye ejo bundi muri uku kwezi iminsi ibiri, ariko hagwa ari imvura y'amagasa. Usibye ibihingwa byatwawe, hari n'amazu y'abaturage yasenyutse ibikuta bikagwa, hakaba n'aho igisenge cy'inzu y'umuturage cyatwawe n'umuyaga wari uri muri iyi mvura. Ubu akaba yaragiye gucumbika nubwo atabashije kuboneka ngo aganire na Prime TV, ariko amakuru y'uko inzu ye yasenywe n'imvura akaba yatanzwe n'abaturanyi be. Imyaka yacu yarangiritse, dutembesha amazu, tugira dute, nta buyobozi bwigeze buhagera. Usibye kubanyura bahareba bakavuga ngo inzu zaratembye. Nibyo nta bindi. Abo imyaka yabo yatwawe bavuga ko bari kwicwa n'inzara kubera ko iyo myaka ariyo bari biteze amaramuko, ubu ikaba nta igihari. Bagasaba ubuyobozi kugira ubufasha babagenera kugira ngo nabo bave mu bwigunge batewe n'ibiza. Bishobotse habonetse ubufasha badufasha, kuko twarahahombeye, twarashonje, imyaka yaragiye, urumva ko twahagiriye inzara. Twebwe dusaba kugira ngo batuvuganire natwe turebe ukuntu badufasha kugira ngo turebe ko twazamuka. Hano kurya duca inshuro ntawe kikura kumpati mukwe. Nakomeza gupagasa nk'inyine nk'uku dushakisha imibereho. Kavange Jean d'Amour umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhororo avuga ko icyo kibazo ntacyo azi, kuko ubuyobozi bwo mu nzego z'ibanze nta raporo ibivugaho baramugezaho. Agasaba umunyamakuru wa Prime TV kumuha video kugira ngo abe yabikurikirana. Uko buri biza bigenda biba abayobozi baratubwira, ubwo niba bataratubwira ntabyo nzi ubwo byaterwa n'amafoto bayo nayafite, wenda hari uwagerageje kuyagusangiza wayaduha. Nuko bireba tukareba ko ari byo koko. Hari igihe ushobora gusanga atari nabyo cyangwa ari byo. Wanaga video nkabikurikirana. Si ubwa mbere inkangu itwara imyaka n'amazu y'abaturage muri aka karere ka Ngororero, kuko bitewe n'uko gafite imisozi myinshi ihanamye hagwa imvura nyinshi igatengura iyo misozi, ugasanga amazu ndetse n'imyaka y'abaturage birahangirikira. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Ngororero.